Ni inkuru mbi, ni inkuru y'incamugongo, ni inkuru y'impanuka itwaye ubuzima bw'abantu benshi kugeza kano kanya batari bamenya umubare cyangwa se hataramenyekana umubare w'abahitanywe n'iyi mpanuka. Ni imodoka rero yaturukaga hano i Nyanza, murabona uyu muhanda uva i Nyanza Kicukiro, nk'uko iyi mpanuka rero iri mu karere ka Kicukiro, ni mu mujyi wa Kigali, uyu muhanda uva i Nyanza werekeza Kicukiro, ni imbere rero ya hano ku kiraro, murabona hano ku badizima cyangwa se abantu baza no mu Kagarama rwose, hari ikorosi rimanuka, urabona mu marembo ya New Life. Ni imodoka bivuga ko yari itwaye amavuta yakoze impanuka kubera kubura feri, hanyuma iza kugonga moto zirenga 7 ndetse n'imodoka zirenga 8, ku buryo hatizewe neza yuko n'abo bantu harimo uri burokoke. Bavuga ko ari impanuka yatwaye ubuzima bw'abantu benshi, ku buryo no kubabara ubwabyo batari bamenya imibare y'abahitanywe n'iyi mpanuka nk'uko bigaragara kuri aya mashusho. Ntacyo ubuvugizi bwa polisi bwari bwagaragaza cyangwa se nta mibare iratangazwa y'abahitanywe n'iyi mpanuka, kubera ko ni benshi bapfiriye muri iyi mpanuka. Nkunda kubabwira ngo rero ubuzima tubamo buri munsi isa n'isaha buraducika, niyo mpamvu dukwiye kuba intangarugero umunsi ku munsi, tugasenga buri munsi, tukaganira n'Imana buri munsi. Nkubwira ngo rero niba wakoze urugendo ukagerayo amahoro, shimira Imana. Niba hari ibyo ukora bikagenda neza, shimira Imana. Unyurwe n'uko umeze, kubera ko muri aya masaha hari abamaze gusiga imiryango yabo, hari abamaze gusiga abo bakunda, kuko iyi mpanuka itwaye ubuzima bw'abantu benshi benshi. Ni amarira, bajya gusoza umwaka nabi, Noheli bayitangiye nabi. Kuba rero wowe unkurikira kano kanya uri muzima ni ugushimira Imana. Dukwiye kuba intangarugero mu byo tuvuga, mu byo dukora umunsi ku munsi, tukanyurwa n'uko tumeze. Ikindi kandi tugasenga cyane, tukabana n'Imana umunsi ku munsi, kubera ko biragoye mwa bantu mwe. Muri iyi minsi dusoza umwaka ndetse twizeza na Noheli, impanuka ziba nyinshi, wagira ngo Satani atanga ibitambo rwose, abantu bagapfa rwose mu buryo budasobanutse. Impanuka ni nyinshi, abandi bakabaroga, abandi bakabica mu buryo butari bwiza, ariko nta n'uburyo bwiza bubaho bwo kwica umuntu. Byose ni ukubabaza abazima ndetse no gushinyagurira uwo wishwe, ariko ni ukuri impanuka ni ikintu kitari cyiza. Nkubwira ngo rero mbere yo kuva mu rugo ukwiye kubanza kwiyeza ugasenga Imana. Reka tube intangarugero kandi dukunde gusenga umunsi ku munsi, kubera ko ubuzima bwacu ni buto kuri iyi si. Reka twihanganishe imiryango y'ababuze ababo muri iyi mpanuka, nkubwira ngo mwihangane. Abanyarwanda mwese, Abanyarwandakazi, mwihangane kandi mukomere, Imana irahari. Ubwo byabaye nta kundi ni ukubyakira, ariko twabazima dusenga Imana kandi tubaye nayo tube intangarugero umunsi ku munsi. Kandi subscribe ikomeze guhana 5 kuri 5, ugire ijoro ryiza, turabakunda cyane.